Muri uyu muhango hafashwe umunota wo kuzirikana inzirakarengane zazize Jenoside yakorewe Abatutsi, hanashyirwa indabo ku kimenyetso cy'urwibutso kiriho amazina y'abakoreraga Loni bazize Jenoside. Mu buhamya bwe, Faith Betty, umwana wa Ndayisaba Festus wakoreraga PNUD akaza kwicwa muri Jenoside yakorewe Abatutsi, yavuze ko interahamwe zagerageje kwica ababyeyi be bombi kuva tariki ya 7 Mata ubwo Jenoside yatangiraga, ariko bagakizwa n'uko bazihaga amafaranga buri munsi. Gusa tariki 14 z'ukwa gatanu hajemwe mu nterahamwe yari turutse mu cyahoze ari Gisenyi maze itegeka ko bicwa, aho se yategetswe kwishyura amasasu barashishijwe kugira ngo baticwa urubozo. Uyu mutangabuhamya yavuze ko we n'abandi bo mu muryango we baje kurokokera ahazwi nka Saint Michel. Yemeza ko nyuma y'imyaka 25 Jenoside ihagaritswe, ubuzima bukomeje kandi icyizere cyo kubaho cyagarutse. Umuhuzabikorwa w'amashami y'umuryango w'abibumbye mu Rwanda, Ford Ndiaye, yashimangiye ko Jenoside yakorewe Abatutsi ari ikimenyetso gikomeye cyo gutsindwa kwa Loni. Ashimira izari ingabo za FPR Inkotanyi zahagaritse Jenoside ndetse n'uburyo igihugu cyongeye kwiyubaka. I wish to take this opportunity to explicitly commend the Rwanda Patriotic Front that stopped the genocide under the leadership of President Paul Kagame. Ndifuza gukoresha uyu mwanya ngo nshimire byimazeyo umuryango FPR Inkotanyi uhagaritse Jenoside, ndetse nanashimire ubuyobozi bwawo burangajwe imbere na Perezida Paul Kagame. Ndifuza kandi gushima kuyibyarakurikiwe n'umurava wo kubaka igihugu gitekanye kirangwa n'amahoro no gushyira hamwe n'ubwubahane bw'abaturage bose. Amashyi menshi ku Banyarwanda bo bahisemo ubwiyunge bakiyemeza kubaka amahoro n'ubumwe, ari nabyo byatumye igihugu kigera kuri iyi ntambwe idasanzwe. An effect of all its tremendous successes. Minisitiri w'ubutabera Johnson Businge wari uhagarariye guverinoma y'u Rwanda muri uyu muhango yagaragaje ko u Rwanda rushya rwa nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi ari imbuto yeze mu kwiyemeza kunga ubumwe kw'Abanyarwanda n'imiyoborere ishingiye kuri demokarasi. Yasabye buri munyarwanda kuzuza inshingano z'uko bikwiye, kuko ari byo byonyine byafasha igihugu kwirinda abo yise abacuruza amacakubiri. Igihugu cyacu kigenza urugendo rurerure kubaho cyasizwe muri 1994 kugeza ubu. Nk'igihugu n'inshuti n'abaturage bose, mureke dukore ibyo dukoma gukora byose kugira ngo ubworoherane, kubahiriza amategeko, kubazwa ibyo dushinzwe n'ubutabera bikorwe, kandi tugume turi maso n'ibikeneye byose gukorwa bikorwe kugira ngo hatazagira ucuruza amacakubiri wese wongera kugira umwanya wo kubikora. Minisitiri Businge yavuze kandi ko biteye isoni ku muryango w'abibumbye utarabashije no kurengera byibura bari abakozi bawo bibwiraga ko bawubonamo ubuhungiro. Yaburiye abari abakozi ba Loni bijanditse muri Jenoside yakorewe Abatutsi, asaba umuryango mpuzamahanga ubufatanye mu kubata muri yombi ngo bagezwe imbere y'ubutabera. Tuzi ko hari abakozi bakoraga muri UN hano baje kwifatanya n'interahamwe bagakurikirana abakozi bagenzi babo bakabashaka mu ngo zabo cyangwa se bakabica ubwabo cyangwa bakabicanya. Ntabwo twebwe tuyobora ubutabera abo bantu aho bari mu buhungiro aho bahungiye, ariko nagira ngo mbabwire ko tuzakora ibishoboka byose, ibigomba gukorwa byose igihe cyose dufite kugira ngo abo bantu bagire umunsi wabo imbere y'ubutabera. Abari abakozi b'umuryango w'abibumbye 64 bakoreraga ibigo 13 bishamikiye kuri uyu muryango mu Rwanda nibo bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Divin Uwayo, Televiziyo y'u Rwanda.